tuvugishe ukuri mbere wahereye woga wirongora fasha mwabyana baba bari uyu munsi ariko umunsi undi mama yangu muri viziyo tarani genzi y'ubururu muri Bibiliya ku murongo wa Sakabaka Empire ni number 1. fasha mwabyana baba bari uyu munsi ariko umunsi undi mama yangu umunsi undi Udo ba? I wonder umunsi undi umunsi undi umunsi undi umunsi undi umunsi undi umunsi undi umunsi wundi umunsi wundi umunsi undi Udo ba? ariko ubundi shuri reka nkubwize ukuri ubundi tuvugishije ukuri ubu ngubu kugeza na n'ubu ukirongora mama yangu ukirongora nako nabyemera tuvugishe ukuri mbere wahereye woga wirongora kwirongora sasa huyu kwirongora mama tuvugishe ukuri ubundi mbere muba mwahereye mwirongora harya ubwiye umuntu ari koga yongera asubiramo yoga yongera asubiramo babyita ngo ukira kwirongora ariko sha ubundi igihe muri bibiri nako muri viziyo tarani genzi y'ubururu muri Bibiliya ku murongo wa ku murongo nimba ariko nimba ku murongo ariko uko byagenda kose muri viziyo tarani nzi y'ubururu biranditse n'abazaba bapfuye bazazuka ariko njyewe icyo genzi y'ubururu ntabwo njye se nzapfa ubundi muri bibiri myaka igihumbi n'ibura ariko uko byagenda kose mba niyumvamo icyizere ko muri viziyo tarani mu bihumbi yagora remove ngo sha ngo nubwo twatandukanye ngo nta n'icyanga yagiraga Jesus icyanga ariko mwabahungu murihandagaza noneho hari igihe ujya wirata ngo ukumva ko wakoze ibintu birenze ngo nakojeje akari arigesha aho uzagakoza yo uhita usangamo umwana yita gukata yita gushuna ariko ibibazo nibaza namwe murabyibazara iriya nyoni yidunze kubera iki yahisemo kubwira Mukamana Damayi uramenye ako kantu ni kabi sha none ahantu yabyiciye nuko yahise ivuga ngo na bya bindi irabikoraho sha ariko man reka mbibariza akabazo gato nje numvishe barambwiye ngo biryoha bitandukanye ako mwana mwebwe mwamenyereye kubomora mumbwize ukuri habaho ibibishye hakabaho n'ibiryoshye habaho ibibishye hakabaho n'ibiryoshye abantu b'imanzi rero tugenda dutoragura utuntu twose ahantu tubonye kugira ngo nidutangira kariyeri batazaducishamo ijisho ndashaka kumenya God have mercy upon us. baratandukanye ntabwo ibintu byabo byose bimeze kimwe Jesus mvarata nkwibariza
wazamaye Jesus. na mugenzi wawe ukamubwira mukama mwumva nimba biryoshye kimwe remove sha ngo cya runaka ngo nubwo ngo twatandukanye ngo cyari kibishye Jesus. yegora Jesus. ariko mwana mwebwe muzobereye mu bintu byo kubomora sibyo ngiye ntabwo ndabikoraho nyine urabizi abantu b'imanzi tuba tugenda dutara udukuru ku ruhande no ku ruhande kugira ngo nidutangira kariyeri batazaducishamo ijisho urumva iyo tuzagenda byibura dufite na dukeya tuzimo katanyibwirira mwebwe mwumvishije ababishye n'abaryoshye koko mutatubeshye baba batandukanye ibintu byose ntabwo bimeze kimwe ntabwo biba biryoshye kimwe ibyo nibyo nshaka kwimenyera byonyine ntabwo biba biryoshye kimwe habaho ibiryoshye hakabaho n'ibibishye ufite amazi ngo shango twatandukanye ngo nta n'amazi cyagiraga zururu sisi muturujete ayuboke noneho nyine mba numva njyewe ariko mwana mwazambabariye mukampa uri kumva muri nka babiri mwumva itandukaniro muzambabarire basi nimba wiyiziho kubishye muzambabarire uzume nawe nimba wiyiziho ko uryoshye muzambabarire mume muri babiri numve kuntu biba bimeze numve ibibishye kuntu biba bimeze n'ibiryoshye kuntu biba bimeze hari abatipe baba bizobereyemo rero umwana muzambabarire nanjye mumeho yumvire pe numve nimba habaho ibibishye n'ibiryoshye njye nabyo nzi nyine abantu b'imanzi nawe nyine nawe urabyumva tugenda dutara udukuru ukuntu kugira ngo nyine nidutangira kariyeri utazagira ngo nyine batazariducishamo nyine mwana muzabe nyine niyumvire ko muzabe niyumvire nyine n'ibibishye n'ibiryoshye ndashaka kumenya ibi nimba biba bitameze ngo hari ababa badafite amazi nimba abandi baba bakakaye